Hello guys, friends and family, Elshadai's family, forever and ever, amen. So, uno munsi rero twagarutse dufite game tugiye gukina. Muri kubibona ko hano hari mwabibonye hari ifu. Tugiye kubazanya ibibazo, uri butsindwe ikibazo ni ukuyimwinikamo, tutitaye ngo ngiki ngo umusatsi be ndayikwinikamo urumirwa. Tujya kubazanya nyine ibibazo, uri butsindwe ikibazo arinikwa nk'ufu. Dutangire se? So ndatangira cyangwa urabanza? Fata phone. Ubanze. Banze urabe waretse nkakubanza. Ubanze. Ikibazo cya mbere, umugabo wawe akunda iki? Cyo kurya, cyo kwambara? Akunda iki? Akunda iki? Ni icyo mu buhe bwoko? Noneho ndagowe, mutabaye. Kurya cyangwa? Byose ubishyizemo muri rusange nyine. Byose mvuge se? Buri hamwe hose icyo Oya, ukunda? kimwe. Okay. Kimwe uzi. Akunda ikintu nzi umugabo akunda cya mbere, akunda umugore we, nicyo kintu nzi ukunda cya mbere. Nyine habanza Imana, ubundi hagakurikiraho umugore we. Ndabeshya? Ntabwo ubeshya. Okay. Uritegura kujya mu ifu wowe? Uritegura? Navutse kuwa kangahe? Kuwa, ni ugufomboza ariko kuwa kane. Hari akantu kamwe nari nibagiwe. Nanjye ntabwo nsekera. Ngaho. Nanjye ntabwo nzi umunsi navukiyeho, nzi itariki ariko ntabwo nzi. Reka nguhimbire umunsi, ngiye kukoherereza muri telefone zawe. Ubwo natawushobora araba yakishe. Okay. Ninjye ugiye kukubaza. Yagikoze. Mbaza. Okay. Umugabo wawe yize primary hehe? Ndapfuye. Gihe ki? Primary wayize, cyokoze nzi ko wayigiye ku Kibuye. École de Kibuye, École Primaire de Kibuye. Ndabeshya? Ntabwo ariko cyitwa. Yitwa gute? Ukuntu ari kundeba yangiriye impuhwe, yangiriye impuhwe tugende beka. Nize ahantu bita i Gatwaro. Ndapfuye. Ifu. Kari kwikuraho kuraho. Humura, humura, aha. Uri kundebera ibibazo? Oya, ntabyo narebye. Ni uku nguku ikanzu yanjye igiye gusa. Mbaza. Okay, wowe njye nari nkubajije ikibazo kimwe, wowe waba umbajije icya kabiri. Icya kabiri. Ndi kumva nazi ukuntu umeze. Iryinyo rya mbere nakutse ni irya hehe? Oya, nagiye already, uretse ariko mbanze ngerageze. Niwe wafomboza. Hejuru. Hano he? Hejuru hese ko amenyo yo hejuru ari menshi? Binyereke. Hejuru yabanza gukuka y'imbere tu iri. Irihe? Iri. Kare baradushutse, nakutse ibi ngibi. Nine. Unyeretse jyamo. Oya be, urimo urashyiramo agahanga gusa, shyiramo n'umunwa. Dukomeze. Guys, ntarebe, reka. Twakomeza. Tureke kwica umukino, ariko be aha hantu sindi buhaguruke. Reba ukuntu, reba byose binguyeho. Guys, mureke tureke kwica umukino. Ninjye ugiye ariko kukubaza. Murebe ukuntu mbaye. Icya gatatu, sinjye kukubaza icya gatatu. Umugabo wawe ababara gihe ki? Umukorera iki kugira ngo yishime? Ikintu kibabaza umugabo wanjye, iyo ikintu kimubabaza cyane nzi kimushengura umutima, iyo nababaye cyangwa iyo narakaye. Ukora iki ngo yishime? Kugira ngo yishime, kereka nyine musubije muri mood iyo nishimye nawe aba yishimye nyine. Iyo mise mva muri mood yo kurakara, nkambwira ati tubireke nyine, bikarangira, akabona nyine tumeze neza, birarangira. Ndagikoze. Icya gatatu, natangiye high school ryari? Wayitangiye Ukuntu dusa. High school wayitangiye 2012. 2012? Wabisubiramo, bara neza, wabisubiramo. 2013. Jyamo, nayitangiye 2013. Nyine na gatatu, sinabivuze se? Oya, wabivuze bwa kabiri, ariko wakishe, ni amahirwe ya kabiri naguhaye. Okay. Ariko uri gushyiramo n'ubugome, uri gutsinda. Ahubwo niwongera kucyica ndashyiraho hano, kuko hano imbere honyine wapi. Okay. Sawa, icya kane. Icya kane, idarapo. Oya, niyo ugiye kukubaza. Okay, sorry. Twamenyanye igihe ki? Ndi kurya ifu. Twamenyanye igihe ki? Twamenyanye 2019. 2019 itangira. Nagikoze. Tugishwe. Ni ukuri. Twamenyanye ryari? Ntego umwaka niwe. Isoza se basi? Oya, vuga n'itariki nyine. Mbere itariki ntabwo nayimenya, ntayirimo, nta tariki irimo, nta tariki irimo. Abantu bari behind, tubyemere. Ibyo mubyemere bana. Nta tariki irimo. Icyo Umwaka, nzi 2019. twabyemeye, Sawa. twabyemeye, nibyo. Ni njyewe ugiye kubaza. Idarapo rifite ibara rimwe ni irihe? Already namanutse. Komande. Okay. Ese abanyamweru. Reka nanjye mubaze kuri kubisoma. Icyo ngicyo, idarapo rifite ibara rimwe ni idarapo rya Libiya, risa icyatsi gusa. Okay. Nari ndize sha. Icya gatanu, ngiye kukubaza icya gatanu, sibyo? Mperuka kwiyogoshesha gihe ki? Itariki se? Yego. Christian wanyibukije ko twari turi kumwe. Mana we, ni ryari? Kare ejo bundi. Ntabikora bibuze icy'umwuka. Shabe. Already wamanutse. Ku ruhande. Ku ruhande, ku Ku ruhande. ruhande. Ujya wijyana na kwanduza, ijyane, oya, ijyane. Muri abagome. Muri abagome pe. Mbanze be njyewe mugomba no kunshyiramo imiyaga kuko murebe. Nta miyaga iri hano. Ntayo, ntayo. Ikindi kibazo. Imodoka ya mbere yabayeho yakozwe n'uruhe ruganda? Ukuntu usa. Nanjye ndasekeje nk'uko usekeje. Wowe ntabwo urasetsa. Ni igihe kira, ni iyihera ishi, ni iyihe? Be mbabarira kitakunanira kandi nanjye ntacyo. Sha. Fombora bazi. Fomboza. Ntayo nzi. Ni Toyota. Yego. Nawe ariko nyuma yo nakuramo umutwe nawe tuwushyiramo. Oya, Ubundi ntabwo nawe ariko njye ntacyo niba ntacyo ntabwo cyari icyanjye. Nawe ariko usubije ikitari. Nayo natekerezaga Ni Toyota. uruhe? Benz. Ni Benz, ariko amateka avuga yuko ari Ford. Ibyo bibazo kweri. Okay. Wowe ugiye kumbaza? Njye ugiye kukubaza. Mfite ibiro bingahe? Ndapfuye. Ufite ibiro mirongo. Uri Ubwo kujya navuga ibyo mperuka kwipimisha mfite. Kandi twari turi kumwe, ariko urebe ukuntu ugiye gusa ufite ibiro 56. None be wari ufite bingahe? 7. Manuka. Oya jana. Aha. Okay. Sawa. Ngambaza. Ariko ngiye munshyiremo imiyaga ko muri kubona ukuntu nsa, ntabwo ndi bwongere kujyamo. Wagira ngo ni twa tugabo twaje. Inzu ya mbere ndende ku isi iba mu kihe gihugu? Mani ko biri kujya mu maso. Iba mu kihe gihugu? Iba Dubai. Acha kankombaze. Ndeke gukopera, ariko se niyo nabireba ko ntabyo nzi. Tuzongera gutora perezida igihe ki? Harabura tuzongera kumutora 2024. Sibyo? Nibyo. Ntangiye ibibazo byashize. Nanjye birashize. Brazil ifite igikombe cy'isi ryari? Bingahe na? Ifite 5. Football ho ni 5. Brazil ni 5. Brazil ni 5. Football twashidika ni 5. Kuri kugira ngo ugeze ntabwo ari byo. Nibyo. Nibyo ni 5. Ndasebye. Noneho nje Mufite nashaka ikindi mubaza tu. Reka ntabwo ndi. Sawa be, wenda bizi ntabwo wabinkora. Ndabizi. Ntabwo wabinkora. Muri yavutse sangahe? 6:08. Mubaze? Ni ryari? Nabatijwe. Umbwire umwaka, umbwire n'itariki. Wabatijwe 2014. Kuri 24. Buri buke ari Noheli. Ndakubizi. Okay, niwe ugiye kumbaza. Nigiye kukubaza. Joyce arabikoze atomboye. Oya, arabizi. Kate. Igihiti. Mana iki nijoro. Shabe. Ngiye kukwinika. Mbwira undi mukinnyi wa Argentine utari Messi na Di Maria. Rabe. Byabo nibo bonyine nzi. Kuki isuku y'amabundi? Nyine nuko mbizi kubazi. Montenegro. Montenegro. Martinez. Martinez no Margarita. Banze rero byamenetseho ubone kukunyinika. Ashyira mu mutwe abari kumenya ashyira mu mutwe. Izuru gusa ntabwo mbyemera. Muri abagore. Okay, ngambaza nanjye nyinika. Abe abana babi. Nika, sinkubaje akabazo ko. Nari bireka nkubaze. Twafanaga Argentine abakiriya. Mbwira noneho nanjye mbwira ibiro mfite. Aho ndamanuka. Ufite muretse. Sindavuga ibyo uheruka kwipimisha ufite. Nta turi kumwe. 52. Wapi? Nibyo. Ntabwo ari be, ntabwo ari byo. Ariko Nibyo. nibyo nari mfite. Nibyo wari ufite ubwo uheruka kwipimisha, twari turi kumwe. Mperuka kwipimisha ntwite muri Nyine. Niwe wabyongereye pe. 52. Okay. Ndabyibuka neza cyane, ntabwo nkubeshya, urabizi nakubeshya. Nkambaza. Nicyo kubaza. Ariko tuhita turekera, ntabwo nakongera kujyamo. Mbwira irindi zina rya Ruwanje. Uwera. Oya. Mana y'isi n'ijuru mbe, ntabwo ibyo ngibyo uri kumva bizi ndi amazina ya Ruwanje nyange. Ntaryo wapfa kumenya nushaka ujyemo. Yitwa Uwambaye ikirezi. Uwamahoro. Amenya ko kera, yewe, ikirezi yitwa ikirezi. Ariko ntari bigezemo, bigezemo akantu gato gatoya. Ari kutwiba ake, nanjye bagiye kunyinika nkanyinika. Mbwira. Mbwira izina. Mbwira izina rya Jo, urumva, ry'Ikinyarwanda. Intwari. Urabujije. Mbe ndakubaza ikindi mpaka nkwibutse. Nta kibazo, mbaza. Mbwira izina rya Prince ry'Ikinyarwanda. Prince ayo yitwa Ndera. Aho nutajyamo, aho ho Kuki utambajije? Nutajyamo. Ganza. Oya, jyamo. Prince we ntabwo mbizi. Jyamo. Nibanza uri mbwira. Nitwa Murengezi. Asha, ntabwo nari mbizi. Bene urabona be biramureba. Sha guys, ntabwo ngiye nakongera gusubiramo, ndabarahiye, ndabarahiye. Numvaga ngifite nanjye Se ko ndi no ibibazo byo kubimenya. kubadubikisha. Aha. Ushaka kutudubikisha. Guys, mureke dusoze uno mukino, ariko mubanze murebe. Ukuntu Kristo yagira hano babirebe, murebe ukuntu nabaye barenzaho no gukomeza kundubika nta ribi. Ubu ngubu ngiye kujya koga bwa kabiri kandi gaceceke. Kandi hakonje. Bengaho basezere. Guys. Nta nubwo Guys. Nta nubwo bino bibazo abantu babitubajije. Ntabwo natwe nabo tubinitse. Ubutaha bagomba kuza, ntabwo tubinitse, kandi nabo ntabyo bazi, nabo ubutaha tugomba kuzabinikisha. Kandi ku mugani rero uwambaye Twebwe turimo ibyo turarya ifu, baricaye barimo baratureba. Reka, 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 ntabwo ibyo twabyihanganira. Guys, nabo guys, ubutaha guys. tuzabashyiramo. Urabona ukuntu dusa, Turashimishije. Ariko abantu batubajije ibibazo nabo ubutaha bazajyamo tubarishe ifu. Ndabeshya ishi? Ndabeshya ruwa? Ndabeshya? Hano noneho tuzashyiramo na sauce tomate. Ni ukuri do, ndabarahiye, njye ntabwo nabyemera mutariye ino fu. Be. Ni hatari. Guys, mureke turekere aha ngaha ino video rwose, njyewe ndi kumva ntari bunanabone n'ukuntu mpaguruka aha ngaha. Subscribe, guys. Gusa icya mbere mukore subscribe, abantu batarayikora munaturebe, ntukajye uca kuri video yacu utayirebye bakabyara, ahubwo singi barayibona bate bayiciyeho? Ntimukajye muca kuri video zacu mutazirebye. Kandi turashimira abantu bakomeje kudushyigikira. Tubona comment zanyu kabisa, muri abantu b'abagabo. Ikindi, nimuzajya muyireba mujye muyireba inshuro nyinshi mukumva. Ikindi, mukore subscribe. Umuntu wese warebye kuri video zacu ntazagenda adakoze subscribe rwose, turabinginze. Niba uvuze ati "Reka ndebe ino video", tora ukande kuri ako kantu k'umutuku. Ni ukugakanda gusa, ntabwo biri bugusabe amayinite, ntabwo biri bugusabe ibintu byinshi, nta nubwo biri butume Biri bugusabe telefone yawe imbaraga. yuzura, nta nubwo biri bugusabe imbaraga wowe. Just. Just kudufasha gusa, support yawe no gukanda subscribe, mugire. Natwe tubafite ibintu byinshi kandi byiza. Tuzajya tubakorera utuntu twinshi, uduprank twa danger, mbakomere. Inshuti yanyu sibyo nayo inkome, ariko njye nzajya nyikoma cyane kuko nyirusha we nkurusha vibe za prank. Ndabeshya? Nzagukoma. Guys, bye rero, naho utaha.